kano naho twinjire mu nsanganyamatsiko yacu rero aho tujye kuganira ku bigendanye na politiki ndetse n'umutekano haba mu karere ndetse no hakurya amazi magari aho tujye kuganira ku mubano w'u Rwanda n'ibihugu duturanye birimo Rwanda Uganda mu Burundi ndetse turibaza no kugoroka ku kibazo cya Ukraine reka twakire rero mugenzi wacu Pasco buhura turagukurikira cyane bwakeye n'isi nyinshi ariko n'amahoro ariko n'amahoro ndabibona reka twakire kandi na Niyoshuti Jean Paul nawe n'umusesego wacu turagushimiye cyane murakoze cyane umeze neza nawe yego natwe turakomeye reka duhere hano mu karere twabonye intumwa z'u Rwanda zoherezwa mu Burundi tubona intumwa z'u Rwanda zoherezwa za Uganda ziza hano mu Rwanda ni bihugu bibiri twari dufitanye umubano utari mwiza Jean Paul intambwe urabona hari icyizere cyangwa biribuze kongera ifata nk'imyaka 5 none ibaza ni bibazo icyizere ngira ngo kirahari ugeranije nuko byari bimeze mu minsi mu gihe cyatambutse aho tuvuze nk'u Rwanda n'u Burundi aho twabonaga ibitero by'inyeshyamba by'imitwe yitwaje intwaro itera iva mu gihugu cy'u Burundi inyuze mu ishyamba ry'ikibira ryo mu kibira ikaza muri Nyungwe ikaza mu bice bitandukanye igahungabanya umutekano w'u Rwanda ibyo ngibyo twabonye bikemuka twabonye u Burundi bwoherereza u Rwanda bamwe mu barwanyi bo muri iyo mitwe bafashwe bakabazanwa mu Rwanda tubana n'u Rwanda rwo rukora nk'ibisa nk'ibyo ngibyo twohereza abarwanyi bafatiwe ku butaka bw'u Rwanda bo Burundi twabonye intumwa ziva ku bihugu byombi nk'uko warubivuze twabonye ministri w'intebe w'u Rwanda yitabira umunsi w'ubwigenge mu Burundi ageza ijambo bishimisha abarundi cyane ndetse perezida waho agara avuga amagambo meza ku gihugu cy'u Rwanda nyuma yaho tubona perezida w'inteko ishinga amategeko umutwe wa sena mu Rwanda ahura n'i Burundi bahuriye hanze tubona intumwa z'u Burundi zoherejwe mu Rwanda ejo bundi vuba ahangaha twabonye ministri w'ingabo w'u Rwanda generali Albert Murasira aje Burundi yajyanye ubutumwa bwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda ntekereza ko rero icyo gihe kinini kigera ku myaka igera kuri 7 u Rwanda n'u Burundi bitabanye neza kigiye ubu turi hafi yo kukigera ku musozo kimwe na Uganda nayo ntekereza yuko yo ibintu biri mu murongo kurenza uko biri ku Burundi twabonye imipaka ifungurwa ku mpande zombi twabonye intumwa ya perezida Yoweri Kaguta Museveni akaba n'umuhungu we Mpozi Kainerugaba mu ruzinduko yagiriye mu Rwanda rurwabanje n'urwejo bundi ntekereza ko rero byanze bikunze turimo turegera igihe cyiza cyo kugira ngo umubano w'ibihugu byombi ugaruke Pasco nta ni kubibona nanjye niko ndimo kubibona ntabwo nshaka kujya kure cyane yuko Jean Paul abibona kuko impamvu ni nyinshi umuntu wese ukurikirana politike y'aka karere umuntu wese uzi uburyo u Rwanda Uganda n'u Burundi buriya mu bihugu byose dukikizanye na mu byukuri ugiye gushyira mu gaciro ukareba mu ndorerwamo nyayo abantu b'abavandimwe cyane buriya na majyaruguru n'amajyepfo kurusha abandi bose mu mateka wasubira inyumuza uzajya ngo wabonye na yandi boba uzi yandi rimbo ya ngo ni inkuru nziza n'indo ati uko nagiye Uganda biriya hari byinshi byagusobanura ku buzima bw'umunyarwanda n'umugande kuva kera abantu bajyaga guhahira Uganda bari bafite ubuzima bafite abavandimwe benshi muri Uganda amateka menshi cyane ugiye kureba n'igice kinini cy'amajyaruguru nko mu agace ko bo bita ngo ni western cyangwa amajye uburengerazuba ariko bushyira amajyepfo buza bugakora ku Rwanda indorwa yose igice kinini cy'indorwa kiri muri Uganda wajya mu majyepfo abarundi n'abavandimwe kuva kera n'abantu tuvuga ururimi rumwe dusangiye byinshi cyane no mu n'ingoma zayoboye ibi bihugu kuva igihe cy'ubwami usanga ko bari bafitanye imigenderanire n'umubano udasanzwe nubwo habayemo n'intambara nyinshi cyane hagati y'abo bavandimwe ariko hahoraga harimo n'ubwo butwererane no kugenderana
So ntabwo rero wakwirengagiza icyo kintu ni nayo mpamvu ngiye mbona ko harimo ikizere gikomeye kuri uyu munsi tuvugana kuko noneho igisubizo kirimo gushakirwa mu buryo bwa kivandimwe kurusha uko byari bimeze nibyo nangiye kukubaza nti abavandimwe nta bunzi bakeneye ku buryo oya nta abunzi rimwe na rimwe buriya aza ari umuntu wakure nyine so iyo ngutumyeho umuntu wakure cyangwa nkaza hakazamo umuntu ho hagati ariko utari umuvandimwe mwebwe mwakabaye mukemura ibibazo byanyu bya kivandimwe ahubwo bituma noneho mvuga ati ah nubundi uriya se arantwara iki cyangwa aravuga iki ko ibyacu twebwe turabizi ngeho ikibazo cyanjye n'uyu nguyu ndakizi kurusha uko uyu nguyu anakizi cyangwa atekereza washobora kuza afite ibitekerezo bye byakure bitajyanye na situation mwebwe murimo uyu munsi turavuga koherezwa kw'intumwa yihariye ya perezida Museveni akaba n'umuhungu we ariko akaba n'umusirikare wo ku rwego rwo hejuru uyoboye ingabo zo ku butaka ngira ngo urabyumva ko ubundi mu gisirikare land forces cyangwa abasirikare barwanira ku butaka nibo baba bagize igice kinini cyane cy'izo ngabo nanone akaba ari umujyanama we wihariye cyane cyane ku bijyanye na operasiyo za gisirikare ibikorwa bya gisirikare Muhozi rero niyaje niyo mpamva we akunze gukoresha ijambo ngo anko ariko akanamwubaha akanamenya ko ari umuntu ufite ubunararibonye experience kuva na kera wabanye na se mu gisirikare bafatanyije kubohora Uganda na nyuma yaho amwita afande so icyo kintu cyonyine iyaje atunguka imbere ye nk'umwana icyo ni kimwe nk'umwana none bikakwereka ko noneho iki bibazo birimo gukemurwa mu buryo bwa kivandimwe kurusha gukoresha abantu bo ku ruhande iyo ni intambwe ikomeye cyane noneho niyaje urumva azavuga mu buryo bwa se bw'umuntu uzanye ubw'umwana uzanye ubutumwa bwa se wabo undi nawe akajyana n'ubwo butumwa bundi buvuye kwa uwo yita se wabo nanone kwa se ibyo bintu birakomeye cyane kugira ngo mu rwego rwo kubaka imibanire birenze special envoy uwo ari we wese watuma nkuko twagiye tubona abandi izindi ntumwa zagiye zoherezwa mbere harimo n'abagerageje kujyamo hagati ntabwo byatanze umusaruro nkuko turimo kubibona uyu munsi ariko se uyu munsi ugarutse mu majyepfo nanone bigeze ku rwego nanone aho abaperezida boherezanya amabahasha ubutumwa bufunze amabahasha afunze ari mu butumwa bwihariye baganira direct bakoresheje izo ntumwa zo ku rwego rwo hejuru twabonye ejo bundi ministeri w'ingabo general Albert Murasira amanuka igitega hamwe n'intumwa yarayoboye wajya kureba nanone ku rundi ruhande ejo bundi ngira ngo mwabonye ifoto yacicikanye nanone ya cardinal Antoine Kambanda cyangwa Antoine Cardinal Kambanda cyangwa ibyo niko bavuga Antoine Cardinal Kambanda nibyo ubwo nabyo buriya iyo bigeze hariya abanyarwanda n'abarundi n'abantu mu mateka ya vuba bafite isano cyane n'imyemerere cyane cyane ishingiye kuri gatolika so na buriya iyo bigeze hariya nabyo biba biguhiye indi sura yaho abantu bagenda batera intambwe berekeza niba ni ntumwa nka ziriya zishobora kujyayo niwe ni umwepiskopi wo ku rwego rwo hejuru muri kino muri aka karere ubu ngubu ngira ngo niwe dusigaranye hano hafi aha ngaha ubwo ndavuga hafi hatuzengurutse niwe kadinari wenyine dufite yego ibi byose bigenda bikwereka intambwe tugenda dutera mu rwego rw'imibanire gutsura ibyo turi kuvuga imibanire nibyo ariko hari impamvu yateye kugira ngo umubano uwo kuza hari imitwe yashaka guhungabanya umutekano w'u Rwanda iri muri Uganda bagiye banafasha hari ibimenyetso hari muri Burundi aba bantu ibyo bihugu byarabirukanye bizagenda bite abo bantu ubundi mu by'ukuri
ni kwa kundi abantu basahurira mu nduru ariko mu byukuri ntabwo nkeka ko na bariya niba barabafashaga ntabwo nkeka ko babafashaga kuko bazi ko hari umusaruro munini babitegaho ahubwo kwari kuvuga ngo niba dufitanye ikibazo niba mfitanye ikibazo na Cyubahiro cyangwa Jean Paul reka noneho ngerageze gukoresha ba bantu basa nk'aba mu rwanya batavuga batari mu cyerekezo kimwe kugira ngo nkomeze nanjye kumushyiraho igitutu mushyire ku rwego rwo abona ko nanjye mubangamiye byibuze naho ubundi ntabwo nkeka ko gushyigikira P5 wenda amajyaruguru batekerezaga ko hari icyo bazageraho niba baranabitekerezaga gutyo bashobora kuba baribeshye cyane cyangwa mu majyepfo bagatekereza gukoresha FLN kimwe nuko hari n'abarwanyi bambukaga banyuze mu gihugu kindi nashatse kuvuga cyangwa bakabunyura mu burengerazuba nanone bagatunguka I Burundi hakabamo izo movement zabagaho bagakoresha ishyamba ry'ikibira ariko ibikorwa by'ingabo z'u Rwanda byonyine byaberetse ko ntacyo bashobora kugeraho nawe rero iyo urimo kugenda ukora ibikorwa nk'ibyo ngibyo ushyigikira abantu nk'abo ngabo ugeraho ngaho ugacika intege ukagira n'ikimwaro wowe ubwawe kuko ubona ko ibyo urimo gukora bitanashoboka urimo gutsindwa ku buryo bugaragara isoni ziragaruka kuri wowe n'abaturage bawe barakubona ukundi n'abantu wafashaga ntacyo barimo kugeraho nta nicyo bateze kuzageraho ugeraho kwisubiraho so nkeka ko akenshi bana bakoreshaga mu rwego rwo gushyira igitutu ku Rwanda kubera uburyo bumvaga bari bafite image y'u Rwanda n'uburyo bashakaga kwavansa politike yabo cyangwa ubushake bwabo mu gihugu cy'u Rwanda ariko ntibyabakundiye so ntabwo bashobora gukomeza rero kubashyigikira muri make twabonye ko hari no habayemo no guhererekanya nko ku Rwanda rw'u Burundi n'u Rwanda nkeka ko na Uganda sinkeka ko benshi bashobora kuba bacyoparetinga hariya benshi bashobora kuba baranabarekuye barabahaye inzira bagaca bakakomeza muri Kongo bakavuga bati mugume hariya muzongeye kuduteranya ibyo ni ibyanyu nunganiye Pasco kuri icyo ngicyo ngira ngo muri mu gihe cyavuba u Rwanda rwagaragaje imikoranire myiza n'ububanyi n'amahanga ku rwego rushimishije twagiye tubona ba perezida nk'urugero Emmanuel Macron u Rwanda rwari igihugu cyari gifitanye ibibazo n'u Rwanda mu gihe cya kera afata urugendo akaza agasura u Rwanda akanahamara iminsi iyo yari bwari ubutumwa butanzwe ku bantu bose batekerezaga u Rwanda mu bundi buryo twagiye tubona bamwe mu bantu u Rwanda rwashakaga bakoze ibyaha bagiye bahekura u Rwanda aho bari hose mu mpande zitandukanye z'isi bafatwa bagashyikirizwa ubutabera bw'u Rwanda ngira ngo icyo ngicyo cyabaye nk'ubutumwa ku muntu ari we wese watekereza guhungabanya umutekano w'u Rwanda nk'uko abayobozi bakunze kugenda babivuga ndetse n'ibikorwa by'u Rwanda hanze y'u Rwanda byagiye byiyongera urugero nk'iby'ingabo z'u Rwanda za RDF uyu munsi wa none muri Mozambique intara ya ikubye u Rwanda inshuro zirenga eshatu yari maze igihe arigaruriwe n'imitwe y'iterabwoba ingabo zunze ubumwe z'ibihugu zarananiwe kugarura amahoro aho hantu ariko tubona ibikorwa by'ingabo z'u Rwanda mu gihe gito cyane zibasha kugarura amahoro muri ako gace tubona muri Centrafrica ndetse n'ahandi muri Sudani ibyo rero nabyo ubwabyo ni ubutumwa ku bantu abari bo bose bagerageza gusa n'abakandiraho ku guhungabanya umutekano w'u Rwanda baba baturutse impande n'impande z'uko intego yabo byanze bikunze itagerwaho bigaha n'ubutumwa uwo ari we wese wagerageza gufasha abo bantu yuko arimo arashyigikira ikipe itazagera ku ntego ntekereza ko rero ibyo ngibyo nabyo biri mu byatumye iki kibazo cy'ibihugu duturanye kigenda gikemuka kijya ku murongo reka tugaruke noneho wenda ibi ngibi byo turabibonye bigendanye na no Burundi reka tugaruke ku bigendanye n'intambara ya Ukraine Pasco tumaze kuvuga inshuro nyinshi menye intambara izafata igihe kirekire izafata igihe kirekire kimwe nuko binashoboka ko
mu mezi nk'atatu hashobora kuba habonetse ikibazo kikanakemuka cyangwa hakaboneka igisubizo. Muri makeya ngira ngo nubwo wenda hari igihe nize kubona nk'aho bitashobokaga ko Putin yari gutera mu buryo bweruye, ariko ngira ngo hari akenshi nagiye nkusubiramo nkubwira nti Ukraine irakoreshwa nka bargaining chip hagati y'ibihugu by'ibihangange cyangwa ibice by'ibihangange bishaka kugera ku nyungu zawo. Ni nako byakozwe, ni nako bimeze n'uyu munsi. Ukraine uyu munsi turimo kuvuga iri hagati yisanze mu kibazo yatekerezaga ko izatabarwa mu buryo bweruye. Yego, iratabarwa, abantu bafashe ibihano, barayohereza amasasu, barayohereza intwaro zikomeye, barayohereza amafaranga, abaturage babo barimo guhabwa ubuzima hanze y'icyo gihugu nyuma yo guhunga, barabona solidarity, abantu bigaragambye hirya no hino ku isi babashyigikiye, ariko ntabwo mu rwego rweruye ntabwo barimo guhangana mu buryo bukwiye n'igihugu nk'Uburusiya, nubwo bagerageje kwirwanaho mu by'ukuri, ariko nta urimo kurwana n'igihugu mudahuje na gato imbaraga. Ejo bundi nibwo hari ya mishyikirano bakomeje bagenda bakora iminsi umunsi ku wundi, berekanye ko byibuze Zelensky nawe yarabyivugiye ati biratanga noneho icyizere cy'uko dushobora kuba dutangiye kumva ibintu kimwe, dushobora kubona umuti w'ikibazo. Mu bintu byavuzweho nuko Zelensky noneho yemeye avuga ko ashobora kwemera ko Ukraine itazigera ijya muri NATO. Ni nacyo kintu kuva Putin atangiza intambara yababwiye ati ibi bintu, iyi ntambara ishobora guhagarikwa na Ukraine yonyine niramuka inyemereye icyo kintu. Niba bageze aho ngaho rero byonyine biratanga icyizere cy'uko bishoboka. Ngira ngo Zelensky n'uyu munsi aracya ejo bundi yari arimo aganiriza aba Kongre ya Amerika, ejo yari arimo avugana n'Abadage, ejo bundi nabwo yavuganye n'Abadage, Duma ntuza yaho, inteko yaho. Mu by'ukuri ubona ko hari ikigenda gikorwa, hari intambwe igenda ikorwa, nubwo gikomeza we gushaka ko ibihugu byose byajye mu mwambaro wa Ukraine bigafata ibihano kuri Russia uko abyifuza. Njye ngo nejo yari arimo avuga ngo mugomba gufunga ngo urukuta rushya rurimo kubakwa n'Uburusiya hagati yabwo n'Uburayi, ariko mu by'ukuri harimo ikindi kintu kigenda kitwereka uburyarya bukomeye cyane muntuza muri politiki mpuzamahanga. Ejo bundi ngira ngo nyuma yo gufatira ibihano byinshi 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 igihugu cya Russia, perezida wa Amerika Joseph Biden nawe nyuma yaho Putin nawe yicariye none akavuga ati okay, mu byo nshoboye gukora nanjye hari abayobozi aba naba mu rwego rwo hejuru ba Amerika mfatiye ibihano. Hariho na kompanyi zimwe na zimwe zakoreraga mu Burusiya zari zifite ibikorwa mu Burusiya zabaye nk'izihagarika ibikorwa byazo, barababwiye bati nk'indege za mwakoreshaga ntabwo zemerewe kuva mu Burusiya. Barongera barababwira bati ubu ngubu ikintu cyitwa export ubungubu ntabwo cyemewe, harimo n'ayo makampani ni ukuvuga niba wari ufite kampani za Volkswagen n'izindi zose zikorera hariya za katapira, mu by'ukuri ibyo bakora byose haba mu buhinzi haba muri tekinoloji haba mu ki ntabwo ushobora kubyi export. Nawe icyo gihe uragirwaho ingaruka mu bukungu. So
impamvu natangiye mvuga nti byakozwe mu gukoresha Ukraine nka bargaining chip mu kugera ku nyungu z'abantu bantu uko ari izi impanda ebyiri NATO na Russia Russia yo icyo ikishaka kirumvikana ntabwo ishaka ko bayisatira ku mupaka wayo iravuga ati kuzana kugira Ukraine hano numurongo ntarengwa kuko icyo gihe uzaba urimo gutera guhungabanya umutekano ushyira w'igihugu cyanjye mu gace k'uburengerazuba banga kubyumva aranavuga ati nimushaka ko ibi bibazo bikemuka mushyire mu mwemere ko imwemere neutrality y'igihugu cyitwa Ukraine ubu ngubu Ukraine uyumvise uyu munsi n'umugi urimo kugendera mu irimo gusaba gusa kujya muri EU umuryango wa ntabwo ikirimo gushyira imbaraga mu kujya muri NATO nubwo ari na processes zikomeye so America yo inyungu zayo zari zihe yakoresheje iyi ntambara kugira ngo ishegeshe ubukungu bwa ku Burusiya irimo kubigeraho ariko ntabwo uburyo bigeraho nabyo hari uburyo harimo za backfire harimo nibigaruka nabo bikabagira ingaruka so mu byukuri niba Ukraine yarakoreshejwe muri ubwo buryo uyu munsi tukaba turimo kubona igihugu kimaze guhungwa n'abaturage bagera muri miliyoni eshatu ibi bikorwa remezo byarasenywe intambara itagaragara nk'aho irangira vuba aha ni ikindi kintu kikwereka ko umutekano w'isi ukeneye abantu batekereza kure bafite ubupfura muri bo mu miyoborere y'isi kandi biragoye ku buryo America yitwara kuva na kera turabibona ko n'uyu munsi barimo gushyira igitutu ku Bushinwa ngo bugomba nabwo kuvuga ko budashyigikiye bukambagana Burusiya kandi Ubushinwa bwo burakubwira ngo twebwe muri politike yacu ntabwo twivanga muri politike z'abandi bantu imikorere yabo mu bihugu byabo bo uyu munsi turimo kuvuga ejo barimo bakora imyitozo muri Norway ni hafi ya Burusiya ingabo za NATO zirimo kuhakorera imyitozo ibi byose birakwereka ubushotoranyi America ikomeje gukora nayo kandi mu byukuri nubwo tureba Putin nk'umu hagashoza ntambara mu byukuri hari ibintu tugomba kugenda twirengagiza niba hari ibihugu byahisemo kuba neutral states mu mateka nka za Switzerland n'ahandi kubera impamvu runaka kubera iki Ukraine bitwaye iki kuba yaba gutyo kubera ko ari corridor hagati y'ibihugu bihanganye turavuga nuclear bice bibiri bifite nuclear nyinshi ku isi ntabwo twifuza kubona intambara ya nuclear so icyo ni ikibazo cya mbere icya kabiri kuki NATO yumva ko igomba gukomeza gusatira imipaka y'u Burusiya hari ibintu bumvikanyeho kuva kera so nabo bagomba kwisuzuma kugira ngo ibibazo bikemuke tugaruke muri intambara nyirizina Burusiya burimo uragenda bushirwa cyane ko buri kugenda bwica abaturage buri kurasa mu baturage haba ari mu mapartema haba ari n'iki ni kinyamakuru biri kwandika byo mu murengerazuba bw'isi wowe ni kubibona muri intambara twabonyemo ibintu byinshi bitandukanye twabonyemo intambara irenze y'amasasu tubonamo n'intambara y'ibitekerezo ubwo ni propaganda cyangwa icengeza amatwara ku mpande zitandukanye ryaba ari rikorwa n'Uburusiya ubwabwo ndetse n'irikorwa n'ibitangazamakuru byo mu burengerazuba ariko ahanini twakomeje kwiba kubona cyane icyo bita icengeza amatwara by'umwihariko ry'ibitangazamakuru byo mu burengerazuba ryakoraga kugira ngo rirwanye Uburusiya uyu munsi wa none ndagera ku kibazo umbajije ibitangazamakuru by'Uburusiya byamaze gukumirwa gukorera cyangwa gutangaza amakuru yabyo mu bihugu by'i Burayi ndetse n'ibindi bihugu byose byagiye bifatira ibihano Burusiya. Uburusiya kugeza uyu munsi wa none nicyo gihugu cya mbere cyahanwe kurenza ibindi mu mateka y'isi imbere ya Irani ndetse na Koreya y'Amajyaruguru. Kugeza uyu munsi wa none kimaze guhanwa ibihano birenga 300
mu gihe kitageze mu byumweru bitatu. No kuvuga ngo hari igihe umunsi umwe ashobora kubaho ibihano birenga 300 ku baturage b'u Burusiya ndetse na perezida w'u Burusiya n'Uburusiya bwose muri rusange. Ibyo ngibyo hari jambo nahoze ndeba rya perezida Vladimir Putin avuga yuko biri mu mugambi wabo mu burengerazuba wo gusenya igihugu kitwa Uburusiya, kuko ntago bifuza kubona igihugu kingana nk'uko bangana nk'uko kinkuko Uburusiya bungana, kuko Uburusiya buruta umugabane w'Uburayi wose uteranyije. Ubwo ni ukuvuga Portugal, ugashyiraho Espagne, ugashyiraho Ubufaransa, ugashyiraho Ubudage, ugashyiraho Pologne, ugashyiraho Autriche, ugashyiraho Ubutaliyani. Ibyo bihugu byose biteranyije Uburusiya burabiruta. Rero twagiye tubona iyo propaganda ndetse hamwe na hamwe hazamo kubeshya. Urugero ndaguhingero ku munsi wa mbere w'urugamba hari ku itariki 24 z'ukwezi kwa kabiri. Uyu munsi wa none ni umunsi wa 22 w'urugamba. Uburusiya bwatangaje yuko butangije ibikorwa bya gisirikare muri Ukraine. Ariko perezida Putin avuga yuko umusirikare wese wa Ukraine uzemera kumanika amaboko ntarwanye ingabo z'Uburusiya azahabwa uburenganzira bwo gusubira mu buzima busanzwe. Ariko na Zelensky ejo bundi yabibwiye ingabo z'Abarusiya. Noneho Putin yavugaga yuko ibyo ngibyo biri mu rwego rwo kwirinda yuko hameneka amaraso menshi muri Ukraine ndetse igihugu kikanangirika. Ku ikubitiro ku itariki mbo kuri iyo tariki 24 hari ikirwa kiri mu nyanja y'umukara cyitwa Snake Island. Kiriho ni cya Ukraine. Ingabo z'Uburusiya zaracyegereye amato y'Uburusiya, hanyuma batanga warning, baravuga ayo makuru aza gusakaragira hanze. Hari umusirikare w'Uburusiya uri mu bwato aravuga ati turi hano mu bwato, turabwira abantu basirikare bari aho ngaho kukirwa kugira ngo mushyire intwaro zanyu hasi muze kugira ngo mwirinde ko hagira amaraso ameneka yaba yanyu ndetse na yacu ndetse naho ngaho muri hakangirika. Noneho abo basirikare niyo majwi yatangajwe n'ibinyamakuru hafi ya byose byo mu burengerazuba bw'isi. Ubwo byose nta kitaratangaje iyo nkuru. Noneho abasirikare ngo bavuze yuko ngo baha byatangajwe yuko ngo babwiye ingabo z'Uburusiya ngo mugende baranga gushyira intwaro hasi, hanyuma ngo Uburusiya buhita bubica bose. Nyuma y'iminsi mikeya Uburusiya n'abo basirikare bose bwatangaje yuko abasirikare bakiriho nta n'umwe wagize icyaba, ahubwo ko bari muri Crimea, bamwe na bamwe bari muri gereza. Ikindi ku itariki 7 z'ukwezi kwa gatatu uku turimo, hari ubwato bita Vasil Bikov bw'Abarusiya, ni ubwato bunini. Ingabo za Ukraine zatangaje yuko zabushwanyagushe zabwishe. Ariko ikintu gitangaje ni uko muri iki cyumweru ndetse n'icyabanje ubwo bwato bwongeye kugaragara mu nyanja y'umukara burimo burakora nk'uko bisanzwe. Ikindi cya gatatu, hari uruganda rwa nikleyeri rukora rutunganya ingufu za nikleyeri ruri muri Ukraine rwitwa Zaporizhia, ni rwo runini ku mugabane w'Uburayi. Perezida Zelensky ubu ngubu rurimo ruri mu maboko y'Uburusiya. Icyo gihe Uburusiya bwataka urwo ruganda rwa nikleyeri, yahise atangaza yuko Uburusiya bwatatse urwo ruganda rukoresheje za misile, kandi yuko ruramutse ruturitse byateza katastrofe cyangwa impanuka iteye ubwoba. Hari impanuka yigeze kuba ya nikleyeri mu 1986 ahantu n'ubundi muri Ukraine. Uruganda rwitwa Chernobyl ruri mu majyaruguru, niyo mpanuka yabayeho mbi ihitana abantu benshi cyane. Icyo gihe na minisitiri w'intebe w'Ubwongereza Boris Johnson aravuga ngo igikorwa Putin akoze ni insane cyangwa n'ubusazi. N'ubusazi kuba atinyutse kwataka urwo ruganda na misile. Ariko nyuma yaho byaje kugaragara yuko urwo ruganda rutigeze rwatakwa na misile. Uburusiya ndimo ndakwereka nyine itangazamakuru rimwe ririmo riratangaza amakuru atandukanye ku Burusiya n'ukuri guhari mu Burusiya. Ikindi ejo bundi muri uku kwezi nanone hari ubwo Burusiya bwatakaga umujyi wa Mariupol. Batangaje yuko Uburusiya bwateye ibisasu mu bitaro by'abana bagapfa abana benshi.
ariko nyuma yaho Burusiya iperereza ryakozwe nabwo nanone ryahagaragaje yuko ibyo bitaro nta mwana n'umwe arukirimo ko abantu abarwayi bose bari barimuwe ko byari bisigaye bikoreshwa nka military base cyangwa nk'ibirindiro bya gisirikare kandi bunatangaza yuko Ukraine ubwayo batayo iri muri unyanja bita ya Azov ariyo yaturikije urugo ibyo bitaro kugira ngo ikurure impuwe z'abatuyisi kuko uyu munsi wa none Ukraine yego irimo irasenyuka ariko nanone binyuze muri iyo propaganda isi yose yagiriye impuwe Ukraine ntago ndi kuvuga gute nk'udafite impuwe kuko hari abasivile barimo barapfa imibare iragaragara kandi nubwo yaba umwe ntago akwiriye gupfa ariko nanone uyu munsi wa none binyuze mu cyo bita cryptocurrency cyangwa ifaranga ry'i iringiri byo kuri Ukraine imaze kwakira ama miliyoni y'amadolari ava mu bantu hari ubukangurambaga bugenda bahuruka ku mbuga nkoranyambaga ati tanga tere inkunga Ukraine mu Burayi hamwe na hamwe ujya kugura bakakubwira bati ariko nubwo ugiye kugura siga amafaranga makeya amayira ngahe yo gufasha Ukraine rero kuba Uburusiya burimo burashindwa kurasa mu ahantu habaturage hari kina none twabivugaho ni ukuvuga ngo Uburusiya nanone bwa burimo burashinja Ukraine kugira abaturage agakingirizo cyangwa nk'ingabo kuko intambara na igeze ku munsi wa 22 twese twari tuzi yuko mu cyumweru kimwe iminsi ibiri Uburusiya buzaba bumaze kurangiza intambara bugafata Ukraine ariko uyu munsi wa none ntago ibyo ngibyo biraba ndetse nta nubwo burafata igice kinini cya Ukraine nubwo igice gituwe cyo ku nkengero Uburusiya bwamaze kugifata hari impamvu runaka zitandukanye nuko muri tactique Ukraine irimo irakoresha irimo irafata abasirikare bayo ikabashyira ikabavanga n'abaturage igafata intwaro zayo za burende n'ibindi ikabishyira ahantu hatuwe n'abaturage kugira ngo nanone bagushe Uburusiya mu mutego w'uko niburamuka bwatatse aho hantu misire zabwo zigafata abaturage bihita bitangazwa ngo Uburusiya burimo rica abaturage mbese byagenda bite Ukraine ivuga yuko imaze kwica abasirikare benshi b'Uburusiya bagera mu 10,000 na nubwo umuntu atabyemera kuko ntago twabere ntago turiyo nibyo Uburusiya butangaza nabwo ntago wabyemereje na kwijana kuko nabwo ntago turiyo ariko se byagenda bite noneho muri izo nzu habaye harimo mudahusha n'urugero kuko Burusiya bwa Ukraine yakomeje kugenda izana abacancuro n'abitwa ngo ni abavolontaire ariko mu bigaragara atari abavolontaire ahubwo ari abo mu bihugu bya bindi bya OTAN baza bitwa abavolontaire bitwa abantu abakorera bushake hari inkuru mperutse gusoma nanone ku kinyamakuru Sky News y'umuturage w'Ubwongereza wagiye gukora ubuvolontaire ngo kurwanira Ukraine hanyuma abonye uko ageze kuri tera abonye uko bimeze ahambira utwe yisubirirayo ariko yatanze ubuhamya bw'uko yari ari kumwe n'abamarine batatu bo mu ngabo z'Ubwongereza harimo n'abandi bamudahusha bagenda bava mu bihugu bitandukanye muri Canada byagenda bite noneho muri iyo apartoma harimo nk'ingabo harimo nk'umudahusha wa Ukraine akaba amaze kwica umusirikare umwe babiri batatu bane batanu icumi b'Uburusiya hanyuma Uburusiya burimo burabibona burimo burapfusha ingabo aho amasasu ari guturuka burimo burayabona sintekereza icyo bwa ntago da utekereza icyo bakora hagati aho Pasco utekereza ko iyi ntambara ishobora kuba imbarutso y'intambara gatatu y'isi ntabwo ariko mbitekereza kuko icyari gushoboka ni intambara ya nucleaire tutakwifuza mu mateka y'isi ngira ngo hari gihe byigeze kwegereza cyane kuba byabaho actually ni nacyo kintu abantu bagomba gutekereza kuki muri 63 ubwo Uburusiya bwabonaga ko Amerika yamaze na NATO bamaze gushinga nuclear warheads mu gace k'Uburayi kegereye
cyane Burusiya bashobora gukubita igice kinini cy'Uburusiya harimo n'umurwa mukuru Moscow n'ahandi ubwo ndavuga izo bari bashinze muri Itali no muri mu Buturuki muri Turukiya kuki icyo gihe Nikita akoze nawe uburyo bwe akaganira na Fidel Castro nawe warubangamiwe ashaka guherikwa muzima incuro bamukoreho yaramaze gukira gitero cya Bay of Pigs n'ibindi byinshi cyane byamugabweho bo bashaka kumwica bashaka kumuhirika ku butegetsi kuki bagiye bagashobora gushinga intwaro za mizire muri Cuba byahise bibi ikibazo gikomeye cyane nawe uyu munsi hari abantu bamwe na bamwe bicara bakavuga ngo ubundi ngo kuki ngo Burusiya ngo ubundi ngo Ukraine ngo igiyemo ngo biyitwaye iki ese kuki udashyira muri logique ukibaza kuki bo bagize Amerika igira impungenge iyo yegereye ariko yo kugusatira kumva ko ari uburenganzira bwayo now turimo kuvuga ngira ngo yavuze ko hari intambara zagaragayemo y'amasasu n'icengeza amatwara ariko intambara ikomeye iri mu bungubu ni intambara y'ubukungu ni nacyo Amerika yarigamije kugeraho mu byukuri icyo yarigamije ni ukuvuga ngo mu myaka yose aho yagafatiye ibihano ku Burusiya kuko nta leta n'imwe nta buyobozi na bumwe bwa Amerika bujyaho ngo buveho budafatiye umuba w'ibihano u Burusiya ariko hari ibyo bari batarashobora kugeraho bari kubigeraho gute bashakaga imbarutso uyu munsi barabishoboye bimwe na bimwe bashoboye gufatira Burusiya ibihano bikomeye icyo ku buryo bageze naho bagera ku cyo bita ngo ni nuclear weapon iri soft iri ubu buryo bwa swift bwo guhererekanya amafaranga mu mabanki mu kwishyurana muri makeya ibi byose babigezeho noneho ku nshuro ya mbere turimo kuvuga ibi bintu abantu ntibanumve neza wenda Burusiya icyari cyo Burusiya ni GDP wenda ntabwo ari nini cyane ku isi ariko ni igihugu kivuze ngo uyu munsi ibihugu byinshi birimo kuvuga ngo bifite ikibazo cy'umusaruro w'ingano ingano nyinshi ku isi ituruka mu Burusiya no muri Ukraine amavuta nikorerwamo umugati nikorwamo ibintu byinshi abantu benshi bifashishije nawe to ibyo ngibyo wenda byihorere tujye kuri peteroli na gaz nicyo gihugu sinzi ukuntu nabikubwira umutungo kamere gifite wa gaz na peteroli ni igice gikomeye cyane cy'ubuzima bw'isi nawe Amerika ikitifuza no kubona icyo gihugu bahanganye mu rwego rwa gisirikare badahuje mu myitwarire mu miyoborere n'uburyo bumva ibintu kigera ku bukungu bukomeye cyane bushobora gutuma no mu buryo bwa nubwo bakomeye mu gisirikare ariko buriya ugisirikare nacyo gikomezwa n'ubukungu paswa nyihangana uraho ngaho wenda mero kukomeza kuri icyo kiro cy'ubukungu aho ushingira uvuga ko hadashobora kuba intambara gatatu buri umuntu ashonje inzara ishobora gutuma ukora ibintu byinshi nimba Uburusiya afite iyo gaz bakagira petrol bakagira izo ngano niba bihagarikana bo kubyohereza i Burayi bari abantu b'i Burayi bashobora guhita bagatereka tujye gukubita uruhamugabo tubashe kubona icyo kurya Uburusiya nabwo bagahita bujya mu bindi bice mu bindi bihugu bishyigikiye ati ibyo kurya turabibaha twe turabayoboreraho namwe muze mudufashe iyo ntambara gatatu nshobora gutangira bihereye ku bukungu ntabwo ariko mbitekereza kuko hari alternatives nyinshi ari kubishakira handi nubwo wenda ni ukuvuga ngo mu byukuri wenda tunazubiyemo uyu munsi turimo kuvuga ngo byahungabanyije ubukungu bw'isi ariko na Afrika ari umugabane utekereza neza wakungukiye no muri aka kavuyo wongera production ukexporta
kuba ari abantu na bafite amafaranga bakeneye ibintu barashaka alternative itari Burusiya ntabwo rero turimo kubikora ahubwo turaho turagendera ku mibare ya hariya bicara bakavuga ngo ye ngo nzara ngo ibintu byose byavaga hariya byavaga hariya hawo ntabwo dushobora guproducinga ibihwagari ntabwo dushobora guhinga ingano niki kidashoboka wenda peteroli wona na gazi ibyo dufite wenda nibikeya n'ubushobozi dufite bwo kubye extractinga nibuke ariko mu byukuri harimo na opportunity nubwo wenda utakwifuza ko biba ari ibyo bibaza ari byo byakabaye opportunity gusa nanone uravuze uti byashoboka ko aba bantu barakara bakavuga ngo ariko sinkeka ko isi tugeze mu uyu munsi wageraho umuntu atekereza kuba yakora ibintu nk'ibyo ngibyo ubudage mu ntambara y'isi ya mbere bwigeze kuzengurukwa hapfuye ibihumbi n'ibihumbi ageza by'abantu kubera inzara kubera ibibazo bitandukanye indwara malnutrition kubana n'ibiki uyu munsi ntabwo tuvuga Burusiya bwagezaho nubwo babifatiye ibyo bihano uramutse ukomeje gukaza ibyo bintu umenye ko dufite ikibazo kindi cyuko uyu munsi dufite ibihugu nka Northern Korea dufite nk'ibihugu nka Iran dufite by'abarakare nabo byabifite nuclear nubwo wenda Iran itarageraho ku rwego rwo gukora intwaro neza ariko yanabikora dufite ubushinwa buri hariya nabwo super power irimo kuzamuka ntabwo rero twakwifuza ko bigeraho ngaho nta nubwo nkeka ko mu byo bakora byose bifuza ko byageraho ibyo bintu byageraho ibihano bagenda bafata rero byose bagomba kubyitwaramo buhoro ese uyu munsi yo tuvuga ngo Burusiya ngo Putin ngo ni ejo bundi nabonye Joe Biden amwita ngo ni war criminal harije umukozi w'ibyaha by'intambara ari nejo ministri w'ububanyi n'amahanga Blinken yabisubiyemo ariko mu byukuri nabivuze noneho nyuma yuko nawe afatiwe retaliatory sanctions n'Uburusiya ukibaza none se kukombere uwe ubikora ko nta kibazo cyari kirimo ariko ndarabikoze urarakaye uhise unamwita amazina yawe ese uyu munsi tugiye gushyira mu kuri ntabwo nshaka ko abantu babyumva mu bundi buryo ndashaka ko natwe dushyiramo icengera bwenge ryacu uyu munsi Biden ni umwere ntabwo ari war criminal yari vice president ubwo bateraga bagasenya impuza Libya yari vice president basenya Syria abifitemo ukuboko byose yari vice president bari Afghanistan uyu munsi urambwira ute ngo uwo muntu ni umwere ngo ntabwo ari wo criminal kuko gusa yoboye igihugu cyumva ko gifite power n'ubushobozi bwose nta wundi wenda ushobora kuvuga uyu munsi nanone turimo kuvuga Uburusiya bwisanga muri ibi bibazo ariko ntabwo twibagiwe ko hari ibihugu byagiye biba bad boys bikageraho bikora intwaro za kirimbuzi za mizire zo ku rwego rwo hejuru nka North Korea kubera ko bayikomanyirije bakayishyira bakayigira igicibwa polisi ya Amerika niyizarimbura iyi si nibatayihindura aho gushaka ikibazo ushaka uko waganira n'abantu ahubwo ukumva ko waba ahizoretinga ukabashyira ku ruhande yego hari icyo warugiye kuvuga kubyerekeye intambara yego icyo mbona ni uko iyi ntambara ishobora gutinda kurenza uko abantu babitekereza kuko nihatabaho compromise cyangwa kuva ku izima ku mpande zombi yaba ari Uburusiya hari ibyo busabwa kuvaho kwizima ndetse na Ukraine nayo hari ibyo igomba kuvaho kwizima kuko na utani byagaragaye yuko icengezamatwara ry'uburayi ryamaze kwinjira mu mitwe y'abanya Ukraine benshi kurenza uko babitekerezaga hanyuma nabo benshi ubu ngubu babahaba intwaro
ni abasivile bahawe intwaro biteguye kuzirwanisha ingabo z'u Burusiya. Muri 2001 Amerika ndetse n'aba allies bayo ari OTAN bagabye ibitero kuri Afghanistan ku Taliban. Bavugaga yuko Afghanistan yanze gutanga Osama bin Laden wari uvugwagaho yuko yagize uruhare mu bitero byagabwe kuri World Trade Center ku miturirwa y'impanga na Pentagon. Yego, na Pentagon. Hanyuma naho icyo gihe abantu bari bazi yuko intambara igiye kurangira. Na Amerika iri kumwe n'ibihugu bikomeye ite Afghanistan ni igihugu cyoroshye, ariko mu mizo ya mbere Abanyamerika nabo bafatanyije baratsinze. Abatalibani nabo icyo bakoze bagiye mu mashyamba bajya no mu misozi ahantu hatandukanye bakajya bakora uburyo bwo gutera ibitero shuma ku ngabo z'Abanyamerika. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo urushyize kera ruhinyuza intwari. Hashize intambara yakomeje kugenda itinda kugeza ubwo b'Abatalibani bongeye kugarukana za ngabo za Leta z'Ubumwe za Amerika ndetse na Leta ishyigikiwe n'izo ngabo. Ejo bundi muri uyu mwaka wa 2022 Joe Biden atangaza yuko ingabo za Leta z'Ubumwe za Amerika zigomba kuva muri Afghanistan zitsinzwe mu by'ukuri, kuko umugambi bari bafite wari gukuraho Abatalibani kandi ntago bawugezeho, Abatalibani basubiye ku butegetsi. Uburusiya rero biragaragara yuko burimo abaturage ba Ukraine nabo ubwabwo batarimo kwiyumva mu Burusiya ku ruhande rumwe, kandi biteguye kurwana intambara nk'izo Abatalibani barwanye, kuko Ukraine ni nini, ifite ikubye inshuro 22 zirenga u Rwanda tugiranije. No kuba hari ibice Burusiya bwafashe ni ubutwari bukomeye, navuga ko ari imbaraga zikomeye. Rero ishobora kuzatinda kandi ni intambara ya gatatu iravugwa, ariko uyu munsi wa none ntago twakwirengagiza ko turi mu ntambara y'ubukungu ku isi yose, kuko na Leta z'Ubumwe za Amerika turi kuvuga bafite ikibazo gikomeye magingo aya ngaya cya inflation. Ibicuruzwa byarahenze kandi bitewe nuko bahagaritse ibicuruzwa biva mu Burusiya, bahamye Uburusiya, kuko Uburusiya ni igihugu gifite 1/8 cy'ubutaka bw'isi buhingwa. Ni ukuvuga ngo tugiranije kugira ngo abantu babyumve, Uburusiya bukubye u Rwanda inshuro 649. Noneho ufashe icyo gihugu cyari icya mbere mu kweza ingano, mu kweza ibihwagari, mu kweza mu gutanga peteroli ndetse n'ibindi na gaze. Uravuze uti ibintu biva muri kiriya gihugu, umuhari magambo ufite isambu, uravuze atari ko ibintu, uravuze utari ko ibintu biva hari ahantu ntago byemera ko byinjira mu gihugu cyanjye. Mu by'ukuri inzara izatera, ibintu bizahenda. N'ejo bundi umuyobozi w'umuryango w'abibumbye Antonio Guterres yarabivuze yuko ibicuro bigomba kuzamuka. N'uyu munsi wa none turimo turabibona mu Rwanda, ahantu hatandukanye no mu Rwanda ibicuro byagiye bizamuka, ibikomoka kuri peteroli, kuri gaze, ahantu hatandukanye, amavuta, hari byose byatangiye kugenda bihenda. Mu by'ukuri intambara, turi mu ntambara y'ubukungu, ariko intambara ijyanye n'amasasu ya gatatu nayo birashoboka habaye ikosa ku ruhande urwo ari rwo rwose, yaba ari uruhande rw'Uburusiya ndetse n'uruhande rwa OTAN. Ejo bundi Uburusiya burimo burakoresha intwaro muri Ukraine bita high precision weapons, ni intwaro barasa ahantu mu birometero byinshi, ariko zikaba zifite igipimo zigomba kugwaho zidahushije. Ejo bundi batangaje yuko ubwo bufasha burimo burava mu bihugu bya OTAN buza muri Ukraine, igihe cyose buzabugeze ku butaka bwa Ukraine buzaraswaho. Uburusiya bwarabikoze, burasa mu birometero hafi 4 uvuye ku mupaka wa Pologne. Pologne kandi ni igihugu kiri mu muryango wa gisirikare wo gutabarana wa OTAN. Uburusiya bwavuze yuko bwishe abasirikare barenga 180 babandi baba volontaire babandi baje kurwana muri Ukraine. Nanone muri iyi minsi perezida wa Ukraine Volodymyr Zelensky hari mu mbwirwaruhame arimo aratanga aho ajya muri Congress ya Leta z'Ubumwe za Amerika, ngira ngo n'abanyamategeko mu bihugu bitandukanye Pasco buhura yabivuze, arimo arasaba yuko bashyiraho icyo bita no fly zone,
nuvuga ngo ni nko kubuza indege z'u Burusiya kuguruka mu kirere cya Ukraine. Ubwo bivuze ngo indege y'u Burusiya niguruka mu kirere cya Ukraine, abashyize iyo no fly zone ubwo ikaba rotani yemerewe kurasa izo ndege z'u Burusiya. Putin nawe yavuze yuko ibyo nibiramuka bikozwe bizaba ari igitero otani gabye ku Burusiya kandi ko bugomba gusubiza. Rero bitagenze gutyo haramutse ibyo kose iryo ari ryose riramutse rikozwe ishaka kuba kubyara kuba imbaruko y'intambara. Nta nubwo nkeka ko bashobora gukora iryo kosa kuko na NATO mu bintu byose Ukraine yasabye icyo barababwiye bati rwose icyo cyo ntituzagikora tuzaba ni nacyo kintu mbona cyonyine ibyo bagomba gukora byose barabikoze nibyo bashobora gukora biri mu rwego rwo rw'ibihano by'ubukungu biri mu rwego rwo gukondemninga biri mu rwego nk'urwo ngurwo rwose rwo bashobora mu mbaraga bafite nk'ibihangange ku isi mu bukungu ariko no kubaha intwaro kubaha ubufasha bundi ariko mu by'ukuri ntabwo mbona bashobora gushyiraho ikintu kitwa no fly zone kubera icyo gihe ubikoze wabutangaje intambara n'u Burusiya iminota iratujyanye ariko reka nsaba umunota umwe wenda mu masegonda 33. Iyi ntambara hari ikintu ishobora kuza gukora kuri Afurika haba ari positive cyangwa negative? Hari ikibazo gikomeye, hari ibibazo nka bibiri. Icya mbere ni ubukungu, icya kabiri ni shift mu buryo bwa partnership mu mikoranire. Ubu ntitwibagirwe ko buriya Uburusiya ni igihugu cyafashije ibihugu byinshi hafi ibihugu byose byarwaniye ubwigenge bwa Afurika. Uburusiya bwabigizemo icyitwaga USSR bwabigizemo uruhare rugaragara rufatika, batraininze abaharaniraga ubwigenge, babahaye intwaro, ntacyo batabakoreye muri byinshi muri makeya mu rwego rwa gisirikare. Icya kabiri, uyu munsi ibihugu byinshi bya Afurika bigura ibikoresho byabyo bya gisirikare mu Burusiya kuko birahendutse kurusha ibyo mu burengerazuba bw'isi. Yego. Icyo cyonyine ubwacyo ni dilema yindi navuga ngo igiye kujya kubera uburyo uyu munsi bisanga bakururwa n'uburengerazuba bw'isi bakabura aho bahagarara rimwe na rimwe bakisanga babuze aho bahagarara hagati y'uburengerazuba n'uburasirazuba. Ubwo ndavuga amajyaruguru y'isi ariko uburengerazuba n'uburasirazuba bwayo wajya kureba nanone wagaruka ukareba mu rwego rw'ubukungu peteroli uziyo yazamutse ko aba ari ikibazo ku bukungu bw'ibihugu byose, transport irazamuka, ubuzima muri makeya bwose burahenda. So ntabwo wavuga ngo bizoroha mu rwego rw'ubukungu. Gazi, peteroli ndetse n'icyo kibazo kindi nari mvuze cy'urwego rw'imikoranire n'uyu munsi turimo kuvuga hari ibihugu byinshi cyane bifite abasirikare barimo kwitoza mu Burusiya. So ugasanga mu by'ukuri biraba mu rwego rw'imibanire mpuzamahanga abanyafurika bari mu gihirahiro yari ikibazo urabivuga iki masegonda make cyane ngira ngo nsoza n'ubundi ikiza nuko habaho ibiganiro ku mpande zombi zikumvikana yaba ari Uburusiya ndetse na Ukraine intambara igasozwa mu biganiro ariko kuri Afurika ho ingaruka twamaze kuzibona z'ubukungu n'uyu munsi wa none twari turi mu kwiyubaka bitewe n'ihungabana ry'ubukungu ryatewe n'icyorezo cya COVID-19 kongera rero iyi ntambara naniyo ni ikindi gishegesha cya mu bukungu bw'isi ndetse igihungabanya ubukungu bw'isi ntago gisiga ubwa Afurika muri rusange. Urakoze cyane, reka mbashimire cyane. Shimire cyane Pasco Buhura, umusesenguzi twanye muri iki kiganiro. Ndagushimira cyane Pasco. Murakoze cyane, ariko mu isegonda rimwe ni ute ko wenda ryanashize, ariko mvuge ngo baramutse banafatiye nk'igihugu nk'Ubushinwa ibihano nk'uko barimo kubyifuza cyangwa igitutu barimo kubushyiraho byakongera ingaruka zaba ku mugabane. Iki kintu cy'Ubushinwa tuzakigaruka, tuzagisezemura mu cyumweru gitaha. Reka ngushimire cyane, niyo nshuti Ramporo, nawe ni umusesenguzi. Reka dusoreze hano rero ikiganiro cyacu. Mbashimire mwese twabanye, gerari bonaventure cyubahiro, nshimire na Nadia Mutoni twabanye. Ibihe byiza.